Intambara yo ntago isiba guhagarara umunsi ku munsi. Inyeshyamba za M23 zigaruriye umujyi uri hafi ya Goma. Intambara imaze igihe kirekire hariya mu gihugu cya Kongo, mu majyaruguru yacyo ndetse na hafi ya Kivu y'Amajyaruguru. Abarwanyi rero b'umutwe wa M23 bafashe umujyi wa Kiwanja uri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa gatandatu w'iki cyumweru. Biravugwa ko rero n'abahaturiye ndetse n'abayobozi bo muri ako karere, ibi byafunze imihanda igana mu murwa mukuru wa Kivu ya Ruguru ndetse i Goma hariya ni icya kabiri cy'intara gisigaye mu majyaruguru. Abantu rero batatu bari bari i Kiwanja babwiye ibiro ntaramakuru byo mu Bwongereza Reuters dukesha iyi nkuru ko indege zitwara drones z'abarwayi zigiye mu mujyi nta nkomyi, nyuma y'uko rero humvikanye igihe gito urusaku rw'amasasu. Ikigo gikurikirana rero iby'umutekano mu ntara ya Kivu cyanditse kuri Twitter ko amasasu yarashwe mu gitondo cy'uyu munsi wa gatandatu. Ingabo rero za Kongo zari zirinze uyu mujyi zawuvuyemo umunsi umwe mbere yaho, nk'uko abaturage babivuga. Abasirikare ba Kongo mu bihe bya vuba bakoresheje uburyo bwo kuva mu turere dutuwe bajyana imirwano kure y'imijyi mu rwego rwo kurinda abasivili. Umudepite wo mu ntara ya Kivu ya Ruguru, Saidi Barikwisha Emir, mu butumwa kuri WhatsApp yagize ati: "Kiwanja ifite akamaro kanini, ifungurira amarembo Goma." Kuva rero ikiwanja ujya i Goma harimo ibirometero bigera kuri 72. Yaba General Sylvanus Kenge, umuvugizi w'ingabo z'igihugu, yaba na Colonel Njike Kayiko, umuvugizi w'igisirikare cya Kivu ya Ruguru, nta n'umwe wabashije kwitaba telefoni cyangwa se asubize ubutumwa bwanditse ubwo bari basabwe n'ibiro ntaramakuru Reuters kugira icyo bavuga kuri iyi ntambara ndetse n'ikibazo kimaze kuboneka hariya. Imijyi bakomeje kuyigarurira hariya mu majyaruguru ya Kongo hariya ndetse n'iburasirazuba bwaho, aho M23 imirwano ikomeje ndetse n'ingabo za FARDC za hariya muri Kongo. Ni Valens Nzabonimana, ndabashimiye kuba mukomeje kuba natwe kuri page yacu ya YouTube. Kora subscribe ndetse na share, ukomeze ubane natwe.